Mwiriweho bakundwa nshuti nabe ne data muteraniye hano kuri jyewe ni umugisha ukomeye cyane kubana namwe muri uyu mwanya hano muri uyu mujyi wa Juarez muri Repubulika ya Mexique muri uyu mwanya hamaze gutangazwa mu kinyamakuru igiterane cy'uyu munsi wa none mu gitondo kandi ahangaha tuhafite isomo ry'ingenzi cyane ari ryo ubwiru bw'ibimenyetso byo ku majuru byo mu majuru rero tugiye kumva ubu bwiru buvuga ku bimenyetso byo mu majuru kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibimenyetso bibera ku ijuru. Ariyo mpamvu reka dusome muri Matayo igice cya 16 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane ahavuga cyane. Abafarisayo n'abasadukayo baraza bamusaba ngo abereke ikimenyetso kivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze abo uwo basanze ni Yesu. Arabasubiza ati iyo bugorobye muravuga muti hazaramuka umucyo kuko ijuru ritukura na mu gitondo muti haraba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura. Muzi kugenzura ijuru uko risa ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibihe mwandyaryamwe. Abantu b'iki gihe kibi bishimira ubusambanyi bashaka ikimenyetso ariko ntacyo bazahabwa keretse icya Yona abasigaho aragenda. Isomo ryacu ni iri ubwiru bw'ibimenyetso byo ku ijuru cyangwa se byo mu ijuru. Nimwicare mwese nyamuneka. Ni ingenzi cyane kubasha gusobanukirwa ibimenyetso ndetse n'ubusobanuro bw'ibyo bimenyetso byo ku ijuru kubera yuko umukundwa wacu umwami Yesu Kristo yatubwiye kuri ibyo bimenyetso byo ku ijuru ari byo bizaba birimo bigaragara bibonwa ariko twebwe ntacyo byatumarira kubona ibyo bimenyetso ku ijuru tudasobanukiwe ubusobanuro bw'ibyo bimenyetso. Nimwumve ahangaha umukundwa wacu umwami Yesu Kristo uko atubwira nk'uko byanditse muri Luka igice cya 21 umurongo wa 25 ugakomeza ahavuga ati kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri kandi no hasi amahanga azababara bumirwe bumvise inyanja n'umuraba bihorera. Abantu bazagushwa igihumura n'ubwoba no kwibwira ibyenda kuba mu isi kuko imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo bazabona umwana w'umuntu aje mu gicu afite imbaraga n'ubwiza bwinshi. Nuko ibyo nibitangira kubaho muzararame mwubura imitwe yanyu kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Nuko rero mwumvise uburyo ari ingirakamaro kumenya bino bimenyetso bibera mu ijuru bibera ku ijuru. Kristo aratubwira ati nimubona ibyo byose bibaye muzuburira imitwe yanyu ku ijuru kubera yuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Rero nuvuga ngo ni igihe tubonye bino bimenyetso birimo bibera ku ijuru. Rero mwumvise uburyo bifite akamaro gusobanukirwa ibi bimenyetso biba bigaragarira ku ijuru kandi bino bimenyetso byo ku ijuru bihishemo ubwiru buhishwe ibirimo abantu ariko akaba ari ingirakamaro kubisobanukirwa. Nimwitegereze muri kwa kuza kwa mbere kwa Kristo uburyo tubona yuko habayeho ikimenyetso cy'ingenzi cyane cyagaragariye ku ijuru. Nimwumve
uburyo byanditse muri Matayo igice cya kabiri guhera ku murongo wa mbere ugakomeza hatubwira ibyagaragariye ku ijuru aravuga ati Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya ku ngoma y'umwami Herode haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bajya i Yerusalemu barabaza bati umwami w'Abayuda wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba none tukaba tuje kumuramya umwami Herode abyumvise hagari ku mutima n'abi Yerusalemu bose ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose ubwo bwoko ababaza aho Kristo azavukira hariho nabo bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya niko byanditswe n'umuhanuzi nuva ngo umuhanuzi Mika mu gice cya gatanu murongo wa kabiri niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yuda n'ukuri nuri mutoya mu midugudu ikomeye ya Yuda kuko muri wowe ariho azaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri uvuga ngo nuguhera ryari bo babonye ku ijuru hagaragarira iyo nyenyeri kandi hashingiwe ku byo Herode yakoze nyuma iyo nyenyeri yari yaratangiye kugaragara mu myaka ibiri yari ishize nuko hanyuma aravuga ati abatuma i Betelehemu ati nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya bamaze kumva umwami baragenda kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere irinda igera aho uwo mwana ari irahagarara aho babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya barapfukama baramuramya maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo n'izabu n'icyome n'ishangi ariko baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode banyura iyindi nzira basubira iwabo rero ngamwumvise uko iki kimenyetso cyo kwijuru iyi nyenyeri ariyo yitwa inyenyeri y'i Betelehemu mu buryo tumenyereye twese mwumvise uburyo inyenyeri bayibonye bari mu burasirazuba nuvuga ngo mu burasirazuba aho ngaho bw'i Babuloni aho niho bari bari babona inyenyeri bayibonera ku ijuru rya Isirayeli barangije bava i Babuloni berekeza mu gihugu cya Isirayeli nuko bashyika i Yerusalemu babaririza iby'umwana w'umuhungu umwami wa Isirayeli bavuga bati ese umwami wa Isirayeli ari hehe umwami w'Abayahudi wavutse ari hehe kuko twabonye inyenyeri ye turi mu burasirazuba bari barabonye ikimenyetso ku ijuru none aha ngaha barimo bashaka iki barimo bashaka ubusobanuro bw'icyo kimenyetso babushakira he ku ijuru kubera ko buri gihe Imana yerekanira ku ijuru ibyo isohoreza hano ku isi kandi tugatahura yuko muzabona ku ijuru ibimenyetso ibyo bigaragaza ibyo Kristo azaba arimo asohoreza ku isi niyo mpamvu nanone mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 12 aho ngaho muri icyo gitabo cy'Ibyahishuwe hatubwira icyo kimenyetso cyo ku ijuru umugore wambaye izuba kandi ari kubise nuvuga ngo habonetse ikimenyetso gikomeye ku ijuru aho ngaho ibyo byabonywe na Yohana umwigishwa kuko byanditse mu gitabo cy'Ibyahishuwe ariko ibyo byose yabonye bisobanuye ikintu kizaba kirimo gisorezwa aha ku isi kandi murumva bityo akamaro ko gusobanukirwa ibimenyetso biba birimo bibonerwa ku ijuru kabone ndetse no mu mayerekwa cyangwa se inzozi zagiye zirotwa n'abahanuzi b'Imana
nimwitegereze nk'umuhanuzi ndetse akaba sogokuruza Yosefu, kabone ndetse akiri umusore twavuga ngo afite mu myaka 17 y'ubukuru. Nawe yabonye ikimenyetso gikomeye cyane ku ijuru mu nzozi ze, aho hari mu nzozi yabonye maze abona izuba n'ukwezi, kabone ndetse n'inyenyeri 11 zimwikubita imbere. Rero icyo kimenyetso yabonye mu nzozi ku ijuru, icyo kimenyetso cyasobanuraga yuko Ise Yakobo n'umuryango we wose, abavandimwe be bose n'umuryango we bazamwikubita imbere ya Yosefu. Ibyo rero byasohoye igihe Yosefu yari muri Egiputa mu Misiri, ahari nk'umutware mukuru ari uwa kabiri muri ubwo butegetsi bwa cyami bwa Farawo. Kandi turabona uburyo igihe bashatse ibyo kurya, bene se ba Yosefu ndetse na Yakobo aho berekeje ni muri Egiputa, babona ibyo kurya. Ariko ntibamenya ko uwo mutware wari uri aho ngaho ari we mugenga w'ibikorwa byose bya Farawo. Ntibigeze batahura yuko yari mwene se, yavugaga ururimi rw'abanyamahanga ndetse yari yambaye nk'umunyamahanga, kandi imyambaro ye ndetse n'imisatsi ye, insokozo cyangwa se inyogosho ye n'imiterere uko yagaragaraga byose byari by'abanyamahanga, kabone ndetse n'ururimi yavugaga rw'abanyamahanga, ndetse n'umugore we yari umunyamahanga kazi, n'abana be bagaragaraga aho ngaho nk'abanyamahanga. Ariko mu gatahura uburyo abana be igice kimwe bari igice cya Yosefu ari Abaheburayo, ariko ikindi gice ku gice cy'umugore wa Yosefu bari abanyamahanga. Rero murabona uburyo igihe bagiyeyo ntago bamenye ko umutware wari aho ngaho yari mwene se Yosefu. Ariko imbere gatoya igihe bongeye gusubirayo bagiye gushaka ibyo kurya, nuko barangije basigayo umwe wo muri bo mu gihe bari bagiye kuzana umutoya, nivuga ngo Benyamini, kubera ko uko niko bari babitegetswe na Yosefu uwa kabiri mu butegetsi ku ntebe ya cyami, nivuga ngo ariwe Safnat-Paneya, niryo zina Farawo yari yaramwise yari se Yosefu. Nyuma yaho igihe bagarutse turatahura yuko Yosefu amaze kubona mwene se bahuje se na nyina, umutima we waranyeganyeze, ubugingo bwe bwuzura amarangamutima, nuko ananirwa guhagarika amarangamutima ye, ahaguruka aho bari bateraniye ajya kurira. Nyuma yaho arihanagura arongera aragaruka, ariko ntiyabasha gukomeza guhagarika amarangamutima ye. Bwa nyuma ku iherezo ategeka yuko abanyamahanga bose bari aho ngaho basohoka bakava imbere ye, ndetse n'umugore wa Yosefu n'abana be bose bari hirya mu rugo. Nuko Yosefu ahera ko yihishurira bene se. Yosefu igihe yihishuriraga bene se, bose bagize ubwoba bagira n'isoni, batekereza yuko Yosefu agiye kubica kubera ko bari baramugurishije. Yosefu arabwira ati, mwebwe ntago ari mwe mwabikoze bira byose, kuko n'Imana yari biri inyuma, byose byabereyeho kuzana ibyiza. Imana yabikoreye kugira ngo izane ibyiza, irinde ubuzima, irokore ubuzima. Rero murabona yuko urupfu rwa Kristo, kubera ko Yosefu ashushanya Kristo mu kuza kwe kwa mbere ndetse no mu kuza kwe kwa kabiri. Rero muratahura yuko ibyo bakoreye Yosefu, hahandi bamujugunye mu cyobo cy'amazi kitarimo amazi, nuko hanyuma bamukuramo bamugurisha amafaranga runaka cyangwa se ifeza runaka. Rero niyo mpamvu ibyo nibyo byatumye yerekeza mu banyamahanga kugira ngo ajye kurokora ubuzima. Niko byagenze kuri Yosefu,
ashushanya Kristo aho yanzwe n'ishyanga ry'abaheburayo yarangiza akagurishwa ibiceri by'ifeza runaka agurishijwe na Yuda Iskariote. Nyuma yaho yaje kubambwa arapfa, arangije arahambwa, maze hanyuma yaho arazuka azamuka ajya mu ijuru yicara iburyo bw'Imana ku ntebe y'ubwami Imana, ariho yaherewe irindi zina rishya. Rero murabona uburyo Yesu Kristo yakomeje gukora umurimo wo kurokora no kurinda ubuzima. Yakomeje kwingingira ari ku ntebe y'ubwami ya Data mu ijuru, ariho hantu yingingira akoresheje amaraso y'igiciro cyinshi, ariyo yashyizwe ku ntebe y'ihongerero mu rusengero rwo mu ijuru. Kandi Yesu Kristo nawe nk'umutambyi mukuru ni we utamba amaraso ye bwite. Rero yakomeje gukora umurimo wo kwingingira mu ijuru kugira ngo bityo arokore, arinde ubuzima bw'abafite amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Rero murumva uburyo ibyo byose byakomeje kugenda biba byashushanyirijwe muri Yosefu, ndetse binagaragarizwa mu byo Yosefu yakoreye hariya mu Misiri. Nimwitegereze n'igihe bariya bene se igihe bamumenye, kubera ko we yabihishuriye arangije ababwira ati ni jyewe Yosefu mwene so. Ariko bose aho ngaho barimo bamubona nka Zafnat Paneya nk'uwa kabiri mu butegetsi, muri ubwo butegetsi bwa cyami bwa Farawo. Yari umuyobozi, umugenga mukuru w'ibikorwa byose bya Farawo. Rero Kristo yihishurira bene se ari hagati mu banyamahanga. Rero murabona uburyo muri buno bwami bwa Farawo ari bwo bushushanya ubwami bw'abanyamahanga. Abanyamahanga murabona uburyo Kristo aho niho azaba ari hagati mu banyamahanga, arimo ahasoreza umurimo ujyanye n'ibihembwe bitandukanye by'itoro ry'abanyamahanga. Ibyo yabitangire muri azo hagati mu gisekuru cya mbere, nyuma yaho hajya mu gisekuru cya kabiri. Mwitegereze uburyo muri buri marayika mesaje yakomeje kugenda yihishura. Mbere na mbere yihishuye muri Pawulo, nyuma yaho yihishuye muri Ireneo, nyuma yaho mu gisekuru cya gatatu abari muri Martin, mu gisekuru cya kane muri Koromba, mu gisekuru cya gatanu muri Luteri, igisekuru cya gatandatu yari muri Wisley, igisekuru cya karindwi yari muri Revera William Marion Branham. Mu bisekuru birindwi cyangwa se ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga, nyuma yaho aha mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka, Kristo niho yihishura ari muri marayika mesaje ntumwa ye, arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma turi mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka muri dispensation y'ubwami. Aho niho Kristo yihishura nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo we wo kurekarama, ari mu gisekuru cy'ibere komeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami. Kandi aho ngaho muri icyo gisekuru niho Kristo azimenyekanishiriza ku ishyanga ry'Abaheburayo. Rero ibyabaye byose kirya gihe igihe Kristo yimenyekanishije mu buryo bw'ishusho n'urugero ari muri Yosefu, Yosefu akishurira bene se, birya byari ishusho n'urugero bigaragaza ibizaba kuri uyu munsi wa nyuma ubwo Kristo azishura ishyanga ry'Abaheburayo akimenyekanisha akishura. Murumva rero yuko ibyo byose byari ishusho n'urugero birimo bitwereka mu rugero rwa Yosefu, mu buzima bwa Yosefu, uburyo bene se nyuma yaho Kristo abihishuriye bahereye ko bikubita imbere ye, hahera ko bicyo hasohozwa za nzozi z'ubuhanuzi bwasobanuwe, arizo nzozi zasobanuwe na Yosefu, kubera ko we yari azi icyo ibyo bisobanuye. Naho bene se nabo bahera ko bamenya icyo ibyo bisobanuye, na se nawe ahera ko arabimenya, ise Yakobo cyangwa se Israeli nawe ahera ko amenya icyo ibyo bisobanuye.
abwira Yosefu ati none se tuzakwikubita imbere njyewe na nyoko na bene so ariko murabona uburyo muri gahunda y'Imana uko niko byasohoye rero turatahura uburyo harya muri Egiputa mu Misiri hagati mu banyamahanga niho hasorejwe izi nzozi za Yosefu Yosefu yari azizeye n'ubugingo bwe bwose yari azi yuko ibyo ngibyo ari ubuhanuzi kandi bugomba kuzasohorezwa muri we kandi mukumva n'uburyo bikubise imbere ya Yosefu abo ni bene se nyuma yaho igihe Yakobo nawe yashyitse mu Misiri kugira ngo agume muri Egiputa bariho hatura naho tubona uburyo nawe yahagaze imbere ya Yosefu yikubita imbere ya Yosefu maze bityo ahera kwasohora ubuhanuzi bwari bwaravuzwe na Yosefu muri za nzozi ko ari zo nzozi Imana yamuhaye rero hari ibyanditswe byo ku munsi wa nyuma bivuga ko amavi yose azapfukama aho ni mu kuza kwa kabiri kwa Kristo amavi yose azapfukama imbere ya Kristo murabona uburyo rero kwa kundi Yosefu iyo yasokaga hari impanda yavugaga no ku munsi wa nyuma rero mu kuza kwa kabiri kwa Kristo nabwo turatahura yuko dufite isezerano ry'impanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ari ryo rishushanywa na ya mpanda yavuzwaga igihe Yosefu yabaga asohotse kandi amavi yose yagombaga gupfukama imbere ye buri muntu wese yagombaga guca bugufi akamwunamira ndetse akamupfukamira rero aho niho mwumva uburyo ku munsi wa nyuma igihe Kristo azishura ishyanga ry'Abaheburayo nibwo dutahura yuko ishyanga ry'Abaheburayo bazapfukama imbere ya Yosefu wacu imbere ya Yesu Kristo mu kuza kwe kwa kabiri kandi hazahera ko asozwe ibyari shuno rugero kirya gihe bigaragaza kuza kwa kabiri kwa Kristo aje umwami w'abami ndetse umutware utwara abatware aje nk'intare y'umuryango wa Yuda ariko murumva yuko ibyo ngibyo byeretswe Yosefu ari mu nzuzi kandi ibyo byose abibona muri ibyo bimenyetso byagaragariraga ku ijuru abibonera mu kwezi izuba n'inyenyeri 11 arizo zikubise imbere ye rero mwumvise ubusobanuro bw'ibyo ngibyo birimo bisohorezwa mu buzima bwa Yosefu igihe bene se ndetse na se bamwikubise imbere birya ni ishusho n'urugero rero igaragaza ukuza kwa kabiri kwa Kristo ubwo havuga cyangwa se havuzwe impanda y'imeruka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda maze ishyanga ry'Abaheburayo ibihumbi 144 by'Abaheburayo bazapfukamisha amavi yabo imbere ya Yesu Kristo we Yosefu wacu mu kuza kwa kabiri kwa Kristo igihe we azihishura akimenyekanisha mu Baheburayo kandi ibyo ngibyo biri bugufi cyane mwumvise rero uburyo ari ingirakamaro kumenya ubusobanuro bw'ibimenyetso byo ku ijuru none nimwumve ahangaho uburyo Kristo yavuze yuko hazabaho ibimenyetso mu ijuru ibyo byanditse muri Matayo igice cya 24 aho niho habitubwira hari reka duhere ku murongo duhere ku murongo wa mbere havuga ati Yesu asohoka mu rusengero akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababwira ati ntimurebe ibi byose ndababwira ukuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi aha yarimo ahanura kurimburwa kwa Yerusalemu ndetse no kurimburwa k'urusengero ari byo byasojwe mu mwaka wa 70 igihe umugaba w'ingabo z'Abaroma Tito yaje akarimbura urusengero ndetse akarimbura na Yerusalemu akomeje havuga ati byanditswe
yicaye uwo ni Yesu yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa baza aho ari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari ibyo nibihe nibyo bintu yari yababwiye birebana no kurimburwa ku rusengero ndetse na Yerusalemu ndetse n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi nikihe rero bo habifuzaga kumenya ngo ni ikihe kimenyetso cyo kuza kwa Kristo ku munsi wa nyuma n'ikimenyetso cy'iherezo ry'ibihe cyangwa se imperuka y'isi. Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati nije Kristo bazayobya benshi muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza. Rero twamaze kubona intambara ebyiri z'isi kandi twamaze kumva twakomeje kumva n'impuha z'intambara ya gatatu y'isi twakomeje ndetse kwibonera igihugu gitera ikindi gihugu n'ubwami butera ubundi bwami barimo barwanira mu ntambara zitandukanye zibera ku migabane y'isi igitandukanye ariko intambara z'isi twabonye n'ebyiri gusa. Rero ibiremwa abantu birimo birasatira intambara ya gatatu y'isi kandi zaba ari intambara y'ubumara bwa kirimbuzi kugira ngo hasozwe umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba w'Uwiteka. Uwo ni umunsi utwika nk'itanura kandi uwo ntuzasiga umuzi cyangwa ishami by'ababi kandi uwo munsi uzazuba twiku bakongore bashire ni ku Uwiteka nyiringabo avuga ntuzabasigira iki umuzi cyangwa ishami. None se imizi ni iki? Ibyo ngibyo biratubwira ku babyeyi cyangwa se basogokuruza naho uruti cyangwa se igiti ibyo ngibyo bitubwira ku babyeyi naho amashami abo ngabo n'abantu. Rero turatahura yuko igihe Yohana umubatiza na Yesu barimo bavuga bati ndetse ubintore zigezwe ku bishyitsi by'ibiti byose nuko igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijugunywe mu muriro. Ese barimo bavuga kuki? Barimo bavuga ibiremwa abantu. Rero murumva uburyo ibiremwa abantu bagereranywa n'ibiti nanone kandi abantu bongera kugereranywa n'amafi abantu ndetse bakagereranywa n'inyenyeri kubera ko Imana yabwiye Aburahamu iti rara murebe ku ijuru rero ryari ijoro ririmo inyenyeri nyinshi itegereze inyenyeri uzibare niba wabasha kuzibara uko ni ku rubyaro rwawe ruzangana nk'inyenyeri zo ku ijuru. Rero murumva uburyo igihe Aburahamu yitegereje izo nyenyeri zo ku ijuru akazireba birya byari ikimenyetso cy'urubyaro rwa Aburahamu ko ruzangana nk'inyenyeri zo ku ijuru. Yarimo imwereka aho ngaho muri iryo joro ryarimo inyenyeri nyinshi izo nyenyeri zose nk'ikimenyetso gihagarariye cyangwa se kigaragaza urubyaro rwa Aburahamu. None reka dukomeze twumva ngaha ibi bintu byose bizabirimo biba ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara muba ngo hazabaho amapfa n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa. Murumva yuko ibyo ngibyo biba mbere y'ubwami bw'ubwiza bw'ingoma y'imyaka igihumbi ya Kristo ndetse na mbere yo kuza k'umwana w'umuntu nibwo habaho iyi mitingito intambara n'ibi bintu bindi byose bizaba birimo biba kandi hazabaho n'uburwayi ibyorezo niba ngo nimwitegereze ibyorezo n'uburwayi bwakomeje kuzunguza ibiremwa abantu kandi ubwabyo ni byinshi. Ibyo byose rero byakomeje kugenda bigaragara mu binyejana byashize
ariko mu kinyejana cya 20 hagaragaye noneho uburwayi bwinshi n'ibyorezo byinshi. Nuko rero ibi byose Kristo avuze yuko ari itangiriro ryo kuramukwa. Niba iryo ari itangiriro ryo kuramukwa, niba ari itangiriro ry'ibise bigatangira bityo, mwibaze uko bizamera mu bise bikomeye cyane by'akaga gakomeye. Ubwo hazabaho kubyara isi yateguwe neza, iteguriwe ubwami bw'ubwiza bw'ingoma y'imyaka igihumbi. Murumva yuko hazaba ibintu byinshi mu gihe cy'akaga gakomeye, kugeza ubwo uko bizatinda icyo bizaba birimo bikora, bizaba birimo bitegura uyu mumbe w'isi uri mutegurirwa ingoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi ya Kristo. Nk'uko byagenze igihe ni nk'uko bijya bigenda iyo umugore agiye kubyara, hatangira ibise byoroheje, ibyo aba ari itangiriro ryo kuramukwa cyangwa se itangiriro ry'ibise. Nyuma yaho ibise bikagenda byiyongera, ariko iyo ibise bimaze gukomera cyane kandi ibise biherekeza ibindi bise bikurikira ibindi, ni ukuvuga ngo abaganga baherako bakabara. Iyo ibise bigenda biza buri minota ingahe, bigenda bikongera bikagaruka, hari amasaha bakibura kugira ngo umugore abyare. Noneho iyo ibise bigenda biza mu minota runaka haba hakibura igihe runaka, ariko iyo ibise byirukanka cyane bikurikirana bidahana intera kandi bikagenda bikurikirana mu gihe cy'amasegonda, none hica bari cyo gihe cyo kubyara. Rero ibyo bise bizakomerera cyane uyu mumbe w'isi mu gihe cy'akaga gakomeye, kugira ngo isi ibyare indi si nshya, igihugu gishya cy'ingoma y'ubwiza y'imyaka igihumbi mukundwa wacu umwami Yesu Kristo. None reka dukomeze dusome aha ngaha. Haravuga ati ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica, muzangwa n'amahanga yose abahora izina ryanjye. Niranga mwumvise yuko ibi byasohoreye mu itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gihe cyo gutotezwa bo bagiye banyuramo mu bihe byatambutse, ndetse no mu ishyanga ry'Abaheburayo. Murabona uburyo ishyanga ry'Abaheburayo bagiye bangwa n'umubare munini w'ibihugu by'abanyamahanga, maze Hitler, Mussolini na Stalin kimwe n'abandi banyagitugu bandi habuze gato ngo batsembeho neza neza Abaheburayo nk'igihugu. Ariko muratahura uburyo kubera Kristo kuba baranze Kristo, akaba aribo banasabye ko apfa hagasozwa icyifuzo cyabo, amaraso ya Kristo yakomeje kuryozwa ishyanga ry'Abaheburayo muri iyi myaka 2000 yose, kandi na n'ubu baracyakomeje kuryozwa ayo maraso nk'ishyanga ry'Abaheburayo. Ariko Abaheburayo bari mu gihembwe cyo kongera kugarurwa, kandi ubwami bw'Imana nabwo bukongera bukagarurwa hagati mu ishyanga ry'Abaheburayo. Niyo mpamvu rero havugwa ati iyo minsi itaza guhinwa kugabanywa, nta muntu n'umwe wakarokotse, ariko kubera intore irya minsi izahinwa. Irya minsi rero y'akaga k'ishyanga ry'Abaheburayo muri cya gihe cya Hitler, Mussolini na Stalin ndetse n'abandi banyagitugu, irya minsi yaragabanyijwe kubera ibihumbi 144 by'intore aribo bagomba kuba bari hagati mu gihugu cy'Abaheburayo, kubera yuko ari Abaheburayo. Niyo mpamvu rero Abaheburayo bagombaga kuza baturutse mu bihugu bitandukanye, aho bari barajyanywe mu bucakara, mu bubata, kandi aho bari batoterejwe, aho barimo bacinyizwa bababazwa.
bagombaga kuhava bakagaruka mu gihugu cyabo cya Israel. Ibyo nibyo byakomeje kugenda biba rero muri iki gihe cyose cy'ikinyejana cya 20. Shyanga ry'Abaheburayo bagiye bagaruka basubira mu gihugu cyabo. Kubera yuko muri uko kugaruka kwabo nibwo baza bagana mu gihugu cyabo cya Israel, hakaza itsinda ry'intore ari ryo 144 by'Abaheburayo, 12,000 muri buri muryango. Rero niba umuntu ugarutse atari umwe wo mu 144, rero nguwo ashobora kuba ari umwana we cyangwa se ari umwuzukuru we cyangwa se akavukira mu gihugu cya Israel. Rero murimo murumva impamvu bakomeje kugenda bagera bagaruka muri Israel. None ubu ngubu nabo niho bari nk'igihugu kigenga kandi gifite ubwigenge bwacyo. Rero Imana yahininye irya minsi ya kaga yaziye ishyanga ry'Abaheburayo. Rero mwitegereze uburyo no kwitorero ry'umwami Yesu Kristo, akaga itorero ryagiye runyuramo mu gihe cy'ibisekuru byatambutse, ako kaga nako karahinwe ku munsi wa nyuma. Ni ukugira ngo intore z'Imana zose zizabe zihari maze zitega amatwi ijwi rikomeye ry'impanda cyangwa se impanda y'imperuka, impanda y'ubutumwa bwiza bw'ubwami irimo ihishura ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Aje nk'intare y'umuryango wa Yuda, umwami w'abami ndetse umutware utwara abatware, aje mu murimo we wo kurekarama kwaka no kwisubiza ibyo. Mwumvise rero uburyo iyi mpanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ryo ku munsi wa nyuma n'iryo jwi rya Kristo nk'uko byumvikana mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Aho ngaho niho iryo jwi ryagombaga kuba arimo rivugisha itorero ry'umwami ku munsi w'umwami. Aho ni mu byahishuwe igice cya mbere murongo wa 10 na 11, nk'uko Yohana bitubwira agira ati, ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka. Aho ni kuwe munsi yarari ku munsi w'umwami ariwo kinyagihumbi cya karindwi, kubera ko munsi umwe ku mwami ni nk'imyaka igihumbi, n'imyaka igihumbi nayo ni nk'umunsi umwe. Inyuma yanjye numva ijwi rikomeye nk'iry'impanda rimbwira riti, ndi Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. Rero mwumvise yuko Yohana yumvise ijwi rikomeye nk'iry'impanda, no kuvuga ngo iryo ni ijwi ry'umuntu arimo avugira ku munsi w'umwami, arimo avugisha itorero rye. Kubera ko umwigishwa Yohana muri kuno gushirirwa ibyahishuwe ahagarariye itorero ry'umwami Yesu Kristo, ahagarariye ndetse n'abamarayika bamesaje b'itorero ry'umwami Yesu Kristo. Rero ku munsi wa nyuma nibwo iri jwi rikomeye ry'impanda ryagombaga kumvikana. None se ninde uyu urimo avuga akoresheje rino jwi rikomeye ry'impanda? Niwe uvuga ati, nije Alfa na Omega, itangiriro n'iherezo. None se ninde Alfa na Omega? Ninde itangira akaba n'iherezo? N'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. N'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo arimo avugisha itorero rye ku munsi wa nyuma akoresha ubutumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda, aribwo butumwa bwiza bw'ubwami. Kandi uko niko umwami kuri uyu munsi wa nyuma ari wo munsi turiho twebwe, uko niko azaba arimo atuvugisha. Reka tuze noneho twumve ngo ni ibiki azaba arimo atubwira ku munsi w'umwami ari wo munsi wa nyuma. Ibyahishuwe igice cya 4 umurongo wa mbere uko agira ati, hanyuma y'ibyo mvuga ngo hanyuma y'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga, hanyuma ngiye kubona mbona urugi rukinguye mu ijuru
Kristo aravuze ati nigerembo kandi winjira muri je azakizwa kandi azabona uruguri. Noneho rero uru rugi rukinguwe mu ijuru. Iki ni ikimenyetso cya karindwi gihishuriwe mu ijuru nk'uko byanditse mu byahishuye igice cya munani umurongo wa mbere. Kandi uyu ni Kristo, irembo rikinguye, urugi rukinguwe mu gisekuru cyo mu ijuru, aricyo gisekuru cyo berikomeza ifuruka. Uku ni ukuza kwa kabiri kwa Kristo gukinguriwe mu gisekuru cyo berikomeza ifuruka. Nk'uko ikimenyetso cya karindwi cyahishuriwe mu ijuru, ikimenyetso cya karindwi gishurwa mu ijuru byateje ituze hafi nk'igice cy'isaha, kubera yuko nta n'umwe mu ijuru waruzi ubwira ubwo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Ariko ubwo bwira ubuhishuriwe mu ijuru, ingabo zose zo mu ijuru zirako zimenya ubwo bwiru igiye bwahishuwe, nk'uko byanditse mu byahishuye igice cya munani umurongo wa mbere. Rero murumva yuko ubu ari ubwiru, ariko nyuma yaho hano ku isi ugomba kwahishurirwa mu gisekuru cyo mu ijuru, aricyo gisekuru cyo berikomeza imfuruka. Ndetse uko niko intore zo ku munsi wa nyuma, uko niko zizabasha kubonera mu gisekuru cyo berikomeza imfuruka, aricyo gisekuru cyo mu ijuru, bakahabonera uru rugi rukinguwe ari rwo kuza kwa kabiri kwa Kristo gukinguriwe intore zose z'Imana. Ikimenyetso cya karindwi gihishuriwe abana bose, abahungu n'abakobwa b'Imana. Noneho nimwumve ibikomeza bivugwa hano. Numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti, zamuka uze hano nkwereke ibintu bikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Rero Kristo hanasezeranije kwereka itorero rye aryo rihagarariwe na Yohana umwigishwa, asezeranije kuryereka bino bintu byose bigomba kuzabaho hanyuma y'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga. Zamukuze hano, aho niye tuzazamuka tujya, ni mu gisekuru cyo berikomeza imfuruka. Nuko rero nk'uko itsinda ry'intore muri buri gisekuru bagiye bazamuka bajya mu gisekuru aho bari bari, bakajyanwa no kugira ngo bahumvire ijwi rya Kristo, ariyo mpanda ya Kristo, kugira ngo aho ni muri buri gisekuru aho bagiye baba. Rero ijwi rya Kristo ryagiye ryumvikana muri marayika mesaje wo muri buri gisekuru, maze intore zo muri buri gisekuru zikazamuka zijya mu gisekuru bagenewe kubamo, bakumva ijwi rya Kristo baryumvira muri marayika mesaje intumwa wa buri gisekuru. None ubu ngubu kugira ngo tuzamuke tujya mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka, turasabwa kumva ijwi rya Kristo turyumvira mu gikoresho we azaba afite mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka. Kuko nk'uko muri buri gisekuru cy'itorero mu bisekuru birindwi by'abanyamahanga habaga hari mesaje, ndetse hakabaho n'agace ahatumwe mesaje, hakabaho n'ishyanga ryamwakiriye. Rero no mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka hazabaho agace icyo gisekuru kizasohorezwamo, habeho na mesaje intumwa uwo Yesu Kristo azaba arimo mu mwuka wera mwigaragarizamo, arimo avugisha itorero rye akoresha ijwi rikomeye nk'iry'impanda, ndetse n'intama za Kristo zizumva ijwi rye, bazaba bateze amatwi ijwi ry'umwungeri mwiza. Nk'uko izindi ntore nazo zaryumvise iryo jwi mu bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga, Kristo yaravuze ati, byanditse muri Yohana igice cya cumi umurongo wa cumi na kane kugeza kuri cumi na gatandatu, avuga ati, nijye mwungeri mwiza kandi menye izanjye, izanjye zikamenya, nk'uko Data amenya nanjye nkamumenya, kandi mfira intama zanjye, ntanga ubuzima bwanjye ku bwande ku bw'intama. Kandi mfite n'izindi ntama zitari zo muri uru rugo, nuvuga ngo abo ntago ari abo mu Baheburayo, mu mukumbi w'Abaheburayo, nazo
nkwiriye kuzizana. None se izo ntamazini nizo muhe mukombi nizo mu banyamahanga n'abanyamahanga n'inyamahanga, ariko Kristo akavuga ati nazo nkwiriye kuzizana. Avuze yuko azazizana. Uwo ni umwungeri mwiza, aza abari mazihamagara. Avuga ati zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi umwe, zigire umwungeri umwe. Rero hakoreshejwe buri marayika mesaje Yesu Kristo mwuka wera niwe akomeje kugenda yigaragaza akisha yishura avugira muri buri wese muri bano ba marayika ba mesaje uko ari barindwi bo mu bisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga. Rero akoresheje bano ba mesaje nibwo buryo intama za Yesu Kristo zagiye zitega amatwi ijwi rya Yesu Kristo umwungeri mwiza, kandi yarangiza akazihamagara akazikusanyiza hamwe mu mukumbi we ariho mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Rero iryo ni ryo torero rishushanywa rigeranywa n'iki gishushanyo mbonera, aricyo gishushanyo mbonera cyakozwe ndetse kigakoreshwa na Revera William Marion Branham mu butumwa bwitwa igihagararo cy'umuntu ushyitse, ndetse n'ubutumwa bwitwa ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga. Nta gushidikanya yanagikoresheje kino gishushanyo mbonera mu bundi butumwa cyangwa se yagiye akifashisha mu bundi butumwa bundi. Rero mwumvise uburyo muri buri gisekuru ijwi ry'umwungeri mwiza ryakomeje kugenda ryumvikana mu ntama z'umwami, kandi zarangiza zigashyirwa mu gisekuru zagenewe kubamo imbere mu mubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo imbere mu itorero ry'umwami Yesu Kristo. Rero nyuma yo kwigaragaza kwa Kristo mwuka wera ari muri bano bamareka bamesaje uko ari barindwi, nyuma yaho ese ni he handi Kristo asigaranye agomba gukorera mu itorero rye? Asigaranye igisekuru cy'ubere komeza imfuruka ariho azaba arimo asoreza gahunda yose ijyanye n'uyu munsi wa nyuma, kandi azaba arimo avugisha itorero rye ari mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka ari muri marayika mesaje wazaba afite hano mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka. Rero uko niko azaba arimo ahamagara akusanyiriza hamwe intama ze intore ze zo ku munsi wa nyuma, bityo azaba arimo asoza isezerano ryanditse muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 31, avuga ati azatumisha abamarayika be ijwi rikomeye ry'impanda maze bakusanyiriza hamwe intore ze. Izo ntore ze nizo ntama ze. None se bazazikusanyiriza he? Nk'uko hari aho zakusanyirijwe imbere mu mibango wa Kristo mu bisekuru byatambutse muri buri gisekuru mu itorero ry'abanyamahanga. Ku munsi wa nyuma rero intore z'Imana zo ku munsi wa nyuma mu banyamahanga zizakusanyirizwa imbere mu mibango wa Kristo mu gisekuru cyabugenewe kuri uyu munsi wa nyuma, ariho mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka. Aho niho Kristo azaba arimo yigaragariza muri mesaje w'icyo gisekuru. Nimwitegereze uburyo mu byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 6 mwumva uburyo aho ngaho humvikana ijwi rya Kristo arimo amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze, ari byo yasezeranije muri iri jwi ry'impanda ryumvikana mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 4 aho yavuze ati zamukuze hano nihe tuzazamuka cyangwa se tuzazamuka tujya he? Ni mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka, ariho we ku munsi wa nyuma azaba arimo yigaragariza muri mesaje w'icyo gisekuru, kandi arimo avugira muri uwo mesaje. Azaba arimo avuga ibiki? Azaba arimo avuga ibintu bigomba kuba vuba bidatinze. Noneho tugiye kumva iki gikoresho cya Yesu Kristo icyo ari cyo cyo ku munsi wa nyuma. Twumve ngo ninde Yesu Kristo umwungeri mwiza azaba arimo ahamagara kusanyiriza hamwe intama ze kuri uyu munsi wa nyuma. Ibyahishuwe 22:6 aravuga ati arambwira ati ayo magambo nayo kwizerwa nayo kuri, kandi umwami Imana itegeka imyuka y'abahanuzi yatumye marayika wayo kwereka imbata zayo ibintu bikwiriye kubaho vuba. Ese uyu ninde yatumye? Ni marayika mesaje intumwa ye. Amutumye ngo akore iki? Ngo yereke imbata ze ibintu bigomba kubaho
vuba ese ninde gikoresho cya Yesu Kristo umwungeri mwiza kugira ngo umwungeri mwiza azaba arimo mukoresha avugisha intama zo ku munsi wa nyuma mu gise kuri cyubere komeza imfuruka kandi akazaba arimo abamenyesha bino bintu byose bigomba kuva bidatinze igikoresho cya Kristo ni marayika message ntumwa ye marayika message ntumwa wo mu gise kuri cyubere komeza imfuruka ari nawe Yohana yashatse kuramya inshure byiri zose ariko abuzwa uko kuramya marayika w'umwami Yesu Kristo kuberako marayika wa Yesu Kristo ntago ariwe mwami Yesu Kristo uyu marayika ni umuhanuzi message ntumwa ya Yesu Kristo yo mu gise kuri cyubere komeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami ku munsi wa nyuma no kuvuga ngo ku munsi w'umwami cyangwa se ikinyagihumbi cya karindwi kubera ku munsi umwe ku mwami ni nk'imyaka igihumbi n'imyaka igihumbi nayo ni nk'umunsi umwe niko tubibwirwa na Petero wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa munani ndetse na Zaburi ya mirongo icyenda umurongo wa kane aho ngaho niho tubibwirwa n'umuhanuzi Mose rero twari duteza amatwi turimo twumva igikoresho cya Yesu Kristo wariwe kugira ngo muri we aba ari we azamenyekanishirizwamo bino bintu byose bigomba kubaho va bidatinze ku munsi w'umwami ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi kandi mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka aricyo gisekuru cy'igihe cy'iherezo aha niho hamagara kusanyiriza hamwe intore ze akoresheje marayika message ntumwa ye rero akoresheje uyu marayika message we niwe akoresha amenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba bidatinze arimo aduhishura bino bintu byose ubwo nibwo ahera kwakaza uguhamagara ku ijwi rikomeye ry'impanda mu ntore z'imana zose ijwi rikomeye ry'impanda n'ubutumwa bwiza bw'ubwami ari bwo bumenyekanisha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi ndetse mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka rero tumaze kumva uyu mesaje uwo ari we wo mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka ari we ntumwa y'umwami Yesu Kristo nanone Kristo amutangira ubuhamya mu byahishuwe 22 umurongo wa 16 agira ati jyewe Yesu numye marayika wanjye ese ninde avuze ko atumye marayika message ntumwa ye numye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubwa amatorero yose ese ni ibihe bintu ni bino bintu bigomba kubaho va bidatinze rero uko niko Kristo azaba arimo avugisha itorero rye avugisha intore ze zose kuri uyu munsi wa nyuma kandi akazaba arimo akusanyiza hamwe intore ze akoresheje isezerano rye azaba arimo abakusanyiriza he kubera ko intore ze zigereranywa n'intama z'umwami ni ukuvuga ngo bagereranywa n'intama kandi akavuga yuko intama ze zizaba zirimo zumva ijwi ry'umwungeri mwiza kandi hakazabaho umukumbi zikagira n'umwungeri umwe aravuga ati izo nazo nkwiriye kuzizana izo ni intama zo hagati mu nyamahanga zigomba guhamagarwa zigakusanyizwa hamwe buri wese mu gisekuru yagenewe kubamo naho muri kino gihe twebwe twagenewe kubamo rero intama zawe zirimo zihamagarwa kandi zikusanyizwa hamwe zishyirwa imbere mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka kandi bazaba arimo Kristo abamenyesha ari muri marayika message we azaba arimo abamenyesha bino bintu byose bigomba kuba va bidatinze muri kino gihe cyerezo none reka twumve ibyo Kristo atubwira nk'uko byanditse muri Matayo igice cya 16 umurongo wa 27-28 avuga ati kuko umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be afite ubwiza bwa se agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazapfa kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aziye mu bwami bwe
nuko nyuma yaho nyuma y'iminsi itandatu atwara Petero, Yakobo na Yohana mwene se, abajyana mu mpinga y'umusozi muremure, ahinda ukundi ari imbere yabo. Ni mu gice cya 17 muri Matayo. Mu maso ye harabagirana nk'izuba, imyambaro ye yererana, imyambaro ye irarabagirana, irarabagirana. Iyo ni imyambaro ye, niko tubwirwa. Imyambaro ye yererana nk'umucyo, maze aho ngaho hagaragara Mose na Eliya, buri wese ari muri buri ruhande rwe. Aho niho Kristo yarimo abereka ukuza k'umwana w'umuntu aje mu bwami bwe. Muri iryo yerekwa, iryo ni iyerekwa ry'ubuhanuzi buvuga ku kuza k'umwana w'umuntu, ari byo bigomba gusozwa ku munsi wa nyuma. Ubwo nibwo kandi hazaba hari ubukozi bwa Mose na Eliya, ari bwo bukozi bw'imyera ibiri igaragara mu byahishu igice cya 11 umurongo wa 3 ugakomeza, ndetse no muri Zakariya igice cya 4. Ubwo bukozi bwose buzaba urimo bwigaragariza hano ku isi muri kino gihe cy'icyerezo, mu gihe cyo kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be, kuko abo bamarayika be ahangaha ni imyera ibiri. Abo nibo Mose ndetse na Eliya. Noneho muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 29 ugakomeza, haratubwira ati ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ni kuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru. Aha ngaha tubwiye ku kimenyetso kizagaragarira ku ijuru mu ijuru. Icyo ni ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizagaragara nk'uko bivuzwa ngaha kigaragarira ku ijuru. Ubwo nibwo amoko yose mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje mu bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere binuhere impera y'ijuru ukageza iyindi mpera yaryo. Intore zo hagati mu banyamahanga zizahamagarwa zikusanyizwe hamwe. Nyuma yaho hakurikireho intore zo mu Baheburayo, aribo 144. Ariko hagati mu banyamahanga ntabwo umubare wabo uvugwa. Nuko rero umubare tuzawumenya igihe tuzaba twahinduwe. Rero mwumvise yuko tubwiwe yuko hazagaragara ikimenyetso cy'umwana w'umuntu mu ijuru, kandi mwumvise n'uburyo tubwiwe yuko bazabona umwana w'umuntu aziye ku bicu cyangwa se mu bicu byinshi afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Muri Mariko naho atubwira yuko azaza mu bicu byinshi, naho aho ni muri Mariko igice cya 13. Naho muri Luka igice cya 21 akatubwira ngo azaza mu gicu. Ariko se haba hariho kuvuguruzanya mu gihe havuzwe ngo mu bicu byinshi, Mariko na Matayo na Luka bakavuga ngo mu gicu kimwe? Nta kuvuguruzanya guhari. Ndetse no mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 6 ukageza kwa 11, aho ni igihe Yesu Kristo yasezereye abigishwa be arazamukirwa ajya mu ijuru. Nuko aratubwira ati nuko amaze guterana baramubaza bati mbese mwami iki ni cyo gihe wenda kugaruramo ubwami mu Bisirayeli? Ni ukuvuga ngo ubwami bwa Dawidi, kugira ngo Kristo yicare ku ntebe ya cyami ya Dawidi nk'umwami wa Isirayeli. Kristo aravuze ati, arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagennye n'ubutware bwe wenyine.
rero ntago aribo bari bagenewe kumenya ububwiru kubera ko ububwiru bwagombaga guhishurwa ku munsi wa nyuma ari cyo gihubwo Kristo aje nk'intare umuryango wa Yuda umwami abami ndetse umutwara utwara abatware ndetse nk'umwana w'umuntu ndetse mwene Dawidi kugira ngo ahere ko akora umurimo wo kurekarama kwaka no kwisubiza ibye yisubize n'intebe ya cyami ya Dawidi ariyo azicaraho kandi akisubiza abo yacunguje amaraso y'igiciro cyinshi. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba igicu kiramubakingiriza bakiraramye batumbira mu ijuru akigenda abagabo babiri barabonekera bahagaze iruhande rwabo bambaye imyenda yera barababaza bati yemwe bagabo bigariraye ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru tuze turebe barabwiye bati yemwe bagabo bigariraya ni iki gitumye muhagaze mureba mu ijuru uyu Yesu ubakuwema atyo uko ni nako azagaruka nk'uko mumubonye azamurwa yagiye mu gicu na Yesu bwe avuze ko ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru kandi ubwo nibwo azabona umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru ruka wavuze ngo aje aziye mu gicu. Rero murumva yuko dufite isezerano ry'ikimenyetso cyo mu ijuru kandi ni ingirakamaro kugenzura gutahura bino bimenyetso byose bijyanye n'iki gihe twebwe turimo none ari byo bimenyetso by'ibihe ibimenyetso by'igihe cyerezo umunsi wa nyuma n'iby'ingirakamaro cyane kubisobanukirwa. Ubu rero dufite isezerano rivuga yuko igicu kizagaragara kandi aho hakazaba harimo umwana w'umuntu aje yambaye icyo gicu. Aho ni mu byahishuye igice cya cumi nawo hatubwira kuri ibyo ngibyo. Aho ndifuza kubasomera icyo cyanditswe kugira ngo bityo mube mufite ishusho isesuye muzi musobanukiwe ububwiru bukubiye muri ibi bimenyetso byo ku ijuru cyangwa se byo mu ijuru. Bityo tubashe kumva ubwiru bw'ibimenyetso byo mu ijuru. Ibyahishuye igice cya cumi umurongo wa mbere ugakomeza aravuga ati mbona marayika wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu umukororombya uri ku mutwe we mu maso ye hasa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro. Ese ni gute yaje uyu marayika ukomeye amanutse ava mu ijuru? Aje yambaye igicu. Uku ni ukuza kwa Kristo ariko kuza k'umwana w'umuntu nk'uko Kristo yabivuze muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 30 umwana w'umuntu aje aziye mu gicu umukororombya uri ku mutwe we mu maso ye hasa n'izuba. Kubera iki maso ye hasa n'izuba? Ni ukubera ko izuba ari umwami w'ibiva ibyaka byose. Rero Kristo nawe ahangaha aje nk'umwami w'abami ndetse umutware utwara abatware. Murumva yuko izuba rishushanya Kristo nk'umwami. Mu maso ye hasa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro.
Muno kizera afite agatabo kabumbutse nuko ashyira ikirenge cy'iburyo ku nyanja n'icyumoza gishyira ku butaka arangurura ijwi rirenga nk'uko intare yivuga avuze iryo jwi rirenga guhinda kuri ndwi kw'inkwa kuvuga amajwi yawe rero hanga mwumvise uburyo hanga hatubwiye kuza kwa Kristo kuza kwa marayika ukomeye aje aziye mu bicu cyangwa se yambaye igicu nk'uko byari byarahanuwe n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo ari kwanga none waduhaye makuru arambuye arebana no kuza kwe rero aje afite agatabo kabumbutse mu kuboko kwe aje ndetse umukororombya uzengurutse umutwe we aje amaso ye asa n'ibirimo by'umuriro ndetse ibirenge byo bisa n'inkingi z'umuriro no kuvuga ngo nk'umuringa utunganije ibyo bigeranyo byose n'ibyo menyetso byose bigomba gusobanuka itoro ry'umwami Yesu Kristo ryo ku munsi wa nyuma rigomba kubisobanukirwa kandi intore z'Imana zose zigomba kubisobanukirwa kuri uyu munsi wa nyuma rero mwumvise kuza kwa Kristo hano aje yambaye iki yambaye igicu nuko rero dufite isezerano ry'uko igicu kizagaragarira ku ijuru nk'uko kuza kwa mbere kwa Kristo habaye ikimenyetso ku ijuru aricyo mu gihe cya none cyitwa cyangwa se mu myaka 2000 icyo kimenyetso cyitwaga inyenyeri y'i Betelehemu kirya cyabaye ikimenyetso cyagaragariye ku ijuru cyagaragaza yuko Mesiya yamaze kuba ari ku isi bigaragaza yuko Mesiya yamaze kuvuka kandi ko bakwiye kuba barimo bashaka kuza kwa mbere kwa Mesiya aho byasorejwe ku isi ariko mu gatahura uburyo ubukozi bwa Mesiya bwari butaratangira byagombaga gutwara imyaka 29 hafi n'igice kugira ngo atangire hanyuma ubukozi bwa Mesiya nk'umwana w'intama w'Imana agakuraho ibyaha by'abari mu isi ku iherezo y'imyaka 3 n'igice y'ubukozi bwe ariko imyaka 29 n'igice mbere yo gutangira kubukozi bwa Kristo nibwo dutahura uburyo hagaragaye ikimenyetso ku ijuru kigaragaza kuza kwa mbere kwa Kristo mu gitabo cyo kubara kubara gice katuze turebe igice cyari cyo aho nahatubwira yuko de una estrella hari winyenyeri en el cielo ku ijuru nos dice awara tubwira que de Jacob saldrá ko muri Yakobo azakomokamo inyenyeri kubara igice cya 24 umurongo wa 17 ubwo bwari ubuhanuzi bwagombaga gusohora maze hakagaragara inyenyeri ku ijuru icyo cyari ikimenyetso cyo kuza kwa Mesiya aje hano ku isi nuko rero ishyanga ry'Abaheburayo bagombaga kuba barimo bashakashaka bakabona icyo kimenyetso mu kubona icyo kimenyetso ku ijuru bagombaga gushakashaka icyo kimenyetso gisobanuye gihagarariye kuko iyo icyo kimenyetso cyari gihagarariye Mesiya kuko niwe nyenyeri yaka yo mu ruturuturu rero murabona uburyo ibintu byose Imana izakorera ku isi ibanza kubigaragariza ku bintu byo mu ijuru izuba ukwezi inyenyeri ndetse n'ibindi n'ibindi aha rero ndetse dufite aha tubwira yuko bamareka bamesaje uko ari barindwi nk'uko byanditse mu byahishuwe igice cya mbere cya kabiri ndetse n'igice cya gatatu hatwereka uburyo aba bamesaje bose bahagarariwe n'inyenyeri bashushanywa n'inyenyeri inyenyeri zirindwi zihagarariye bamarayika barindwi b'umwami Yesu Kristo none hangaha murumva uburyo ibintu byo mu ijuru bishushanya ibintu Imana ibizaba irimo ikorera hano ku isi nuko rero haba hagomba gushaka ibihuje n'icyo umuntu abonye ku ijuru ariko ibihuje nabyo akabishakira hano ku isi Abaheburayo bagombaga kuba barimo bashakashaka iyo nyenyeri nyuma yo kwibonera ku ijuru bagombaga kuba barimo bashakashakira ku isi badashaka inyenyeri isanzwe ahubwo barimo bashaka umwana mutoya wavutse avukiye i Betelehemu y'Uyudaya ariko abantu bake gusa nibo bashatse irya nyenyeri aho yasohorejwe
mu ruhinja rwari rwaravukiye i Betelehemu Yudaya ubu rero dufite isezerano rivuga ko hazagaragara igicu ku ijuru ikimenyetso cy'umwana w'umuntu ku ijuru kandi hazaba bityo harimo hatangwa ubuhamya bwo kuza k'umwana w'umuntu yambaye igicu ku ijuru kugira ngo nyuma yaho noneho yigaragariza hano ku isi mu gusozwa ko kuza kwa kabiri kwa Kristo ariko kuza k'umwana w'umuntu azanye n'abamarayika be ahamagara kandi akusanyiza hamwe intore ze zose kuri uyu munsi wa nyuma akabikoresha iki azaba arimo akoresha ijwi rikomeye ry'impanda impanda y'imeruka ari bwo butumwa bwiza ubwami ari bwo butumwa Kristo aduha abunyujije muri marayika mesaje we arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma rero twari duteze amatwi uburyo Kristo azaba arimo yigaragariza muri marayika mesaje we ku munsi wa nyuma nk'uko yakomeje kwigaragariza muri buri marayika mesaje n'umwe wo muri buri gisekuru cy'itoro ry'abanyamahanga rero twumvise yuko ku ijuru hazagaragara ikimenyetso igicu ikimenyetso cy'umwana w'umuntu ku ijuru kandi muri icyo gicu aho hakazaba muri icyo gicu igicu kizaba kiri aho ngaho hakazaba ariho umwana w'umuntu azaba aziyemo afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi kugira ngo nyuma yaho noneho abone kwigaragaza hano ku isi ku munsi wa nyuma ari mu mubiri wa kimuntu noneho nimwitegereze iki gicu cy'ubwiru kiri hano ni cyagaragaye ku itariki 28 ari mu kwa kabiri muri 63 iki gicu cyagaragariye mu kirere cya Arizona cyangwa se ku majuru ya Arizona iki kimenyetso cyagaragaye ari ku birometero 40 na ahatabasha kuguruka indege aha nta ndege zashoboraga kuguruka ngo zigere muri buno burebure nta nubwo hari n'ubuhere cyangwa se ubukonje bwara hejuru hangana gutya bwakora kino gicu ndetse nta nibigenda juru byari byaroherejwe hano mu kirere muri no minsi byashoboraga kugenda ngo bigere hano hantu kandi ubushakashatsi ntago bwabashije gutahura ubwiru bw'iki gicu cyari gifite uburebure bw'ibirometero 42 hafi kugeza kuri 48 Qual es el misterio de esa nube? None se nubuhe bwiru bwari buhishe muri kino gicu. El reverendo William Marion Branham integuze kuza kwa kabiri kwa Kristo. Afite umwuka n'imbaraga bya Eliya. Yaje mu kinyejana cya 20. Rero icyo gihe yari yagiye guhiga. Yari umuhigi yahigaga amatungo. Yari yagiye guhiga mu misozi ya Tucson, Arizona igihe abamarayika bamwerekaga aho bari baturutse mu ijuru maze baramutwara bamugeza ahari icyo gicu ni ukuvuga ngo yarateruwe nuko arajyanwa nabo bamarayika agera muri icyo gicu cyari gikozwe nabo bamarayika iki gicu ni igicu cy'ubwiru kuko cyakozwe n'abamarayika b'Imana aribo batumwe muri kino gihe kandi Revera William Marion Branham akavuga yuko muri kino gicu harimo bamarayika bamesaje uko ari barindwi b'ibisekuru birindwi by'itoro ry'abanyamahanga harimo ndetse habariwemo na Revera William Marion Branham ariwe wabaye mesaje w'igisekuru cya karindwi cy'itoro ry'abanyamahanga nyuma yaho akavuga yuko harimo n'undi mumarayikaho utarumeze nk'abamarayika ba mesaje w'ibisekuru birindwi bitoya uwo yari atandukanye nawe wamarayika wa mesaje w'ibisekuru birindwi yari atandukanye n'abo bamarayika barimo aho ngaho umwe muri bo yaratandukanye nabo akavuga yuko yarakaga cyane afite umucyo mwinshi kandi ko yagurukaga ava mu burengerazuba agana mu burasirazuba kandi ko amababa ye yari afite amababa afite ku musozo hatyaye dore ni uyu nguni niwe ugaragara aha ngaha nimwitegereza aha ngaha iri ni ibaba rye riryaye
rigenda rigana ku mutwe hacyaye hano dore nanga hanaho niho hari ba mareka ba message barindwi bibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga rero ineguze kuza kwa kari kwa Kristo avuze yuko ubwira ubugize uyu marayika n'ubwira ubw'ikimenyetso cya karindwi abivuga ku rupapuro rwa 469 mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi mu cy'Espanyolo ari bwo butumwa bwabwirijwe na Reverend William Marion Branham aravugamo ati uyu ni we wari ufite ikimenyetso cya karindwi kandi ikimenyetso cya karindwi ni kuza kwa kabiri kwa Kristo rero nimwitegereza ngaha ukuza k'umwana w'umuntu ku ijuru kuza kwa kabiri kwa Kristo byerekaniwe ku ijuru nk'uko byumvikana mu byahishuye igice cya cumi ndetse nk'uko binavugwa no muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 30 ndetse no muri Luka igice cya 21 no muri Mariko igice 13 cya 13 none ni murebe iyi foto niti wihindukiza tuyerekeza iburyo ahanga muraza kubonamo uburyo iki gicu cy'abamarayika gikoze mu maso w'umwami Yesu Kristo kandi muraza kubona umucyo ahangaha kubera ko mwitegereza ahangaho hari uyu mucyo umeze nk'uw'izuba ahangaha hari ukurabagirana mu maso h'umwami nuko rero ineguze kuza kwa kabiri kwa Kristo Reverend William Marion Branham ari we wo muri Amerika y'Amajyaruguru aravuga ati aba bamarayika barindwi nibo bakoze ubwanwa bw'umwami Yesu Kristo kandi akavuga ko uyu marayika utari umeze nk'abandi ni ukoze umusatsi wererana w'umwami Yesu Kristo rero ibi ni ibimenyetso cyangwa se ibigereranyo bigaragara mu byahishuye igice cya mbere bivugwa bigaragara ku mwana w'umuntu ugaragara aho ngaho mu maso yasa n'izuba umusatsi we wererana nk'ubwoya bw'intama bwera amaso ye asa n'ibirimo iby'umuriro ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro ni ukuvuga ngo nk'umuringa utunganijwe urabagirana ndetse n'ibindi n'ibindi uko niko hatangira kugenda harondora ibyo bimenyetso byose bivugwa ku mwana w'umuntu ndetse tukabwirwa ngo mu kanwa ke havamo inkota ityaye inkota ya mugiyombi kugira ngo ayikubite amahanga murumva yuko iyi nkota igaragara ahangaha ituruka mu kanwa k'umwana w'umuntu nk'uko biri mu byahishuye igice cya mbere aho ngaho yongera kumvikana no mu byahishuye 19 aho hatangwa noneho amakuru arambuye n'umucyo mwinshi urebana n'iyi nkota ndetse n'ibyizakora rero ibyo byose ni ibigereranyo bizaba birimo bisohozwa na Yesu Kristo mu kuza kwe ku munsi wa nyuma murumva yuko abantu ntago bazabona ugusohozwa ko kuza kwa kari kwa Kristo ngo bamubone afite inkota ingi isanzwe ihema ituruka mu kanwa ke kubera ko ibyo byakabaye iki byakabaye ari Kristo uje atagifite ururimi rusanzwe atagifite rwa rurimi nk'urwo yari afite ahubwo afite ururimi rw'icyuma ari inkota ariko se inkota ya mugiyombi ni iki inkota y'Imana ni iki Pawulo arabitubwira mu rwandiko yandikiye Abaheburayo atubwira ko ijambo ry'Imana ni nk'inkota ya mugiyombi kandi ikata igahinguranya kuruta inkota yari yose ya mugiyombi none se ni iki gituruka mu kanwa k'umwana w'umuntu mu kuza kwe ni inkota ya mugiyombi iryo ni ijambo ry'Imana kandi akanwa k'Imana iteka ryose kakomeje kuba ari abahanuzi b'Imana kubera ko Imana ishyira mu kanwa k'abahanuzi bayo iki
ijambo ryayo gutegeka kwa kabiri gice cya 18 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 19 nzabahagurukira uwiteka imana yawe zabagurukiriza umuhanuzi umeze nkanjye hagati muri bene wanyu azaba ariwe mwumvira niko umuhanuzi Mose avuga none se kubera iki avuze ngo mu mwumvire el señor dice arvati umwami ni ubivuga nzabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe muri bene wanyu nzamuhagurutsa hagati mu bantu nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ese ni hehe imana ishyira amagambo yayo mu kanwa k'umuhanuzi imana ihagurutsa hagati mu ishyanga ry'imana uwazababwira ibyo nzamutegetse byose mu gihe umuntu azaba arimo abona iyi nkota ituruka mu kanwa k'umwana w'umuntu mukuza kwe ese abantu bazaba arimo babona iki bazaba barimo babona ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo buturuka mu kanwa ka mesaje intumwa ya Yesu Kristo iryo jambo rimo rituruka mu kanwa ka marayika w'umwami Yesu Kristo arimo amenyekanisha ibintu byose bigomba kubavuga bidatinze kandi aje amaso ye asa n'ibirimo by'umuriro ntago bivuze ngo azaza hari ibirimo by'umuriro koko bituruka mu maso ye oya ahubwo aje afite ubukozi bw'imyera ibiri ari bwo bukozi bwa Mose ndetse na Eliya ubwo ni ubukozi bw'abamarayika be kubera yuko iteka ryose amaso muri Bibiliya ashushanya abahanuzi niyo mpamvu rero amaso arindwi y'Uwiteka azenguruka mu isi yose abo ni babandi ba mesaje abo umwuka wa Kristo wari urimo arimo abigaragarizamo mu bihembwe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ndetse niyo mpamvu umwana w'intama ugaragara mu byeshu igice cya gatanu agaragara afite amahembe arindwi kandi n'amaso arindwi ateye kuri ayo mahembe arindwi ayo mahembe arindwi ni ibihembwe birindwi cyangwa se ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga n'amaso arindwi ni imyuka irindwi y'Imana yigaragariza muri buri gisekuru wari umwuka wa Kristo wagiye uba muri buri marayika mesaje amwigaragarizamo bari abahanuzi barindwi b'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ayo yari amaso arindwi y'umwami acuragana mu isi yose cyangwa se azenguruka isi yose wari umwuka wa Kristo wari uri muri abo bamesaje barindwi ariko ubu noneho aje afite amaso ye noneho abiri ubwo ni ubukozi bwa Mose na Eliya nuko rero twarimo twumva bimwe muri ibyo bigereranyo cyangwa se ibyo bimenyetso kugira ngo tubashe gusobanukirwa uburyo ku munsi wa nyuma umwana w'umuntu azabaje mu gusozwa ko kuza kwe kandi tukazaba turimo tubona amaso ye asa n'ibirimo by'umuriro igihe tuzaba turimo tubona ubukozi bwa Mose na Eliya burimo bwigaragariza hano ku isi mu kuza k'umwana w'umuntu kandi tuzaba turimo tubona inkota ituruka mu kanwa ke igihe tuzaba turimo tubona kandi duteze amatwi ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo bubwirizwa na Yesu Kristo ari mu mwuka wera anyuze muri marayika mesaje intumwa ye kubera ko azaba ari Yesu Kristo umwana w'umuntu niwe uzaba aje ari mu mubiri wa kimuntu anyuze muri marayika mesaje intumwa ye kuri uyu munsi wa nyuma aje mu itorero rye kandi azaba arimo asohoza ubukozi bwa Mose ku nshuro ya kabiri asohoza ubukozi bwa Eliya ku nshuro ya gatanu n'ubwa Yesu ku nshuro ya kabiri uko niko rero Yesu Kristo azaba hari mu mwuka wera yagendereye itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma ari mu gisekuru cy'ibuye rikomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami kandi icyo gihe uhetswe n'ifarashi yera ari we mwami Yesu Kristo azaba ari ugize ubu bukozi bw'uyu marayika utari umeze nk'abandi aho azaba aje mu mubiri wa kimuntu muri marayika w'umwami Yesu Kristo ubu ni bwo bwiru bugize kuza k'umwana w'umuntu ku munsi wa nyuma burimo buhishurwa hahishurwa kuza k'umwana w'umuntu bihishurirwa itorero ry'umwami Yesu Kristo rero
uko niko itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaba ririmo rironka ubumenyi bwo kumenya ibimenyetso byo mu ijuru ari byo bizaba birimo bitanga ubuhamya bw'ubuhanuzi bukomeye cyane bujyanye n'uyu munsi wa nyuma nko kuza k'umwana w'umuntu aje aziye mu bicu cyangwa se aje ku gicu rero twari duteza amatwi uburyo yakomeje kwigaragariza muri kino gicu ari we uyu marayika utarumeze nk'abandi uyu marayika kandi niwe ufite ikimenyetso cya karindwi ni ukuvuga ngo niwe ufite kuza kwa kabiri kwa Kristo kugira ngo yigaragaze ari mu mubiri wa kimuntu muri marayika w'umwami Yesu Kristo marayika mesaje wo mu gisekuru kibere kumeze imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami uje arimo yigaragariza muri marayika w'umwami Yesu Kristo mu gisekuru kibere kumeze imfuruka n'uyu marayika mesaje uyu marayika niwe utarumeze nk'abandi kandi niwe ufite ikimenyetso cya karindwi kandi mu kuza kwe nibwo hazahishurwa ikimenyetso cya karindwi gishurirwe itorero ry'umwami Yesu Kristo hahishurwe kuza kwa kabiri kwa Kristo maze ubwo bwiru uzahera ko bumenywe n'intore z'Imana zo mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami niyo mpamvu rero aduhamagarira kuzamuka tujya mu gisekuru cy'ubere komeza imfuruka kandi muri dispensation y'ubwami nk'uko hagiye habaho agace kagiye gasorezwamo mu gisekuru cy'itoro ry'abanyamahanga ni nako hariho agace kagenwe n'Imana kugira ngo abe ariho asorezwa igisekuru cy'ubere komeza imfuruka maze bityo umwana w'umuntu abe ariho aza ahigaragariza ari mu mubiri wa kimuntu haze marayika wa wundi utarumeze nk'abandi ariwe ufite ikimenyetso cya karindwi aze ari mu mubiri wa kimuntu muri marayika w'umwami Yesu Kristo ari masoza amasezerano ye ajyanye n'uyu munsi wa nyuma bityo arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze hano ku isi kuri uyu munsi wanyu nuko rero nk'uko ubukozi bwa buri marayika mesaje bwagiye bugaragara muri buri gisekuru cy'itoro ry'abanyamahanga muri bino bisekuru bigaragara aha ngaha ubwo bukozi bwagiye bugaragarira he hano muri buri gisekuru maze hakagaragazwa ubukozi bwa Kristo muri buri gisekuru ari muri mesaje wa buri gisekuru none ubu ngubu ubukozi bw'uyu marayika utarumeze nk'abandi bugomba kwigaragariza hano ku isi mu itorero ry'umwami Yesu Kristo hehe hano hejuru mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka kandi ibyo ngibyo nibyo twe tugomba gushakira hano ku isi mu gusozwa kwabyo nyuma yo kubona kino kimenyetso cy'umwana w'umuntu cyagaragariye ku ijuru mu kwa kabiri tariki 28 mu 1963 ubuhanuzi ubu bwamaze kuba amateka bwamaze gusohora mu 1963 ari mu kwa kabiri tariki 28 nibwo hagaragaye umwana w'umuntu uyu marayika utarumeze nk'abandi ari we wari ufite ikimenyetso cya karindwi kugira ngo nyuma yaho noneho yigaragarize ku isi ku munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya karindwi bityo ahereko asohoza ubukozi bwe bujyanye n'uyu munsi wa nyuma maze bityo atumenyeshe ari muri marayika mesaje we atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze muri kino gihekerezo rero mwumvise ubwiru bw'ibimenyetso byo mu ijuru cyangwa se byo ku ijuru ariko cyane cyane mwumvise ubwiru bw'iki kimenyetso cyo ku ijuru kandi mwumvise yuko iki kimenyetso cyo mu ijuru kigomba gusohorezwa aha ku isi ubukozi bw'abamarayika uko ari barindwi bwasorejwe muri buri gisekuru ubu gusa haburaga ubukozi bwa marayika wari utandukanye n'abandi cyane kugira ngo uhamagara kusanyiza hamwe intore z'Imana zo kuri uyu munsi wa nyuma zo mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka umusatsi wererana w'umwami Yesu Kristo ukozwe n'uyu marayika ibyo nibyo azaba arimo asoreza no ku isi kuri uyu munsi wa nyuma ariko ntago bishatse kuvuga yuko kuko aciyeho imyaka 2000 kuva kuri Kristo tukageza none ntago bivuze yuko azafite umusatsi wera ahubwo icyo ni ikigereranyo
ni ikimenyetso kigaragaza ubunararibonye ubuhanga ndetse n'ubushobozi bwo kuba we nk'umucamanza w'abisi bose yabasha guca urubanza agacira imanza ibirimo abantu bose ndetse n'ibihugu byose kubera ku mwana w'umuntu azaza azanye n'abamarayika bimaze ahere ko yiture buri wese ibihwanye n'ibyo yakoze biraje nk'umucamanza w'abatuye isi bose kugira ngo ace urubanza kandi yiture buri wese ibihwanye n'imirimo yakoze rero twari duteze amatwi ubwiru bw'ibimenyetso byo mu ijuru ibimenyetso byo ku ijuru ariko cyane cyane ubwiru bw'iki kimenyetso cyo ku ijuru iki gicu gikozwe n'abamarayika umunani bagaragaye ku itariki 28 mu kwa kabiri 1963 twarimo twumva yuko ibyo biri aha ngaha ku ijuru byagombaga gusorezwa no ku isi ku munsi wa nyuma bigasohorezwa mu gihe ubwo intore z'Imana zizahamagarwa zigakusanyirizwamo bikozwe n'uyu marayika wari utandukanye n'abandi kubera ko uyu ntabwo ari marayika mesaje wahamwe habe na hamwe mu bisekuru bindi by'itoro ry'amanyamahanga ahubwo ni marayika mesaje w'igisekuru cyo berekomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami niyo mpamvu aje afite ubutumwa bwiza bw'ubwami kandi Kristo mu mwuka wera aje amurimo amwihishemo kandi akamwishuriramo arimo yigaragaza kandi arimo avugisha abana be abahamagara bakusanyiriza hamwe akabashyira imbere mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka kandi agace nako muri Amerika Latina ndetse na Karayibe nk'uko hagiye habaho buri gace mu bisekuru birindwi ahagiye habera ugusozwa kw'ibyo bisekuru no kwigaragaza kwa Kristo anyuze muri abo bamarayika ba mesaje uko ari barindwi bwa karindwi mu kwigaragaza kwe byabereye muri Amerika y'Amajyaruguru muri Revera William Marion Branham naho kwigaragaza kwe ko mu gisekuru kibere komeza imfuruka bibera muri Amerika Latina na Karayibe hagati mu Banyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe nuko rero Kristo arimo yigaragaza ari muri marayika mesaje we aje arimo atuvugisha mu rurimi ruhuriweho ururimi rusange ruvugwa n'Abanyamerika Latina n'Abanyakarayibe urwo rurimi ni icyesipanyore rero uko ni ku ijwi rya Kristo nk'uko intare yivuga maze guhinda kuri indwi kunywa kukumvikanisha amajwi yako uko niko atuvugisha muri uko guhinda kuri indwi kw'inkuba atuvugisha mu rurimi rwacu icyesipanyoro atubwira bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze maze akaduhishurira ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo ariko kuza k'uyu marayika wari utandukanye n'abandi cyane arimo yigaragariza hano ku isi ku munsi wa nyuma kandi uko niko Yesu Kristo aje ari mu mwuka wera amwihishemo kandi akamwishuriramo muri uwo marayika mesaje intumwa ye kandi arimo atubwira bintu byose bigomba kubava bidatinze arimo avugira muri nde azaba arimo abivugira muri marayika mesaje intumwa ye kandi bityo azaba arimo aduhishurira aduha ubumenyi bw'ibi bintu byose bigomba kubaho muri kino gihe cyerezo uko niko azaba arimo aduhishurira ubwiru bwahishwe mu kimenyetso cya karindwi ubwiru bwahishwe mu kuza kwa kabiri kwa Kristo nk'intare y'umuryango wa Yuda mwami abami ndetse umutware utwara abatware aje mu murimo we wo kwisubiza ibye kurekaramo ryabaye ihirwe kuri jyewe kuba nari kumwe namwe muri iri joro ndimo mbaha buno buhamya buvuga ku bwiru bw'ibimenyetso byo mu ijuru icyampa Imana ikadufasha muri kino gihe cyerezo aricyo gihe turimo idufashe kugira ngo tutagira na kimwe tunyurwaho muri bino bimenyetso byo mu ijuru bityo tubashe kubonera hano ku isi ugusohozwa k'ubusobanuro bw'ibyo bimenyetso byo mu ijuru maze bityo
tubashe kubona Yesu Kristo ari mu mwuka wera ari mu gisekuru cy'ubere kubeze furuka ndetse muri dispensation y'ubwami yihishe kandi yihishurira muri malaika message we ari matuvugisha akoresheje ijwi rikomeye ry'Imana atubwira bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze. None se ni he hari abagomba kumva ijwi rya Kristo baryumvira muri malaika message we atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho bidatinze? Dore nitwe turahangaha muri Amerika Latina na Karayibe, hano muri Repubulika ya Mexique, ndetse no muri buri gihugu cyose cyo muri Amerika Latina na Karayibe. Dore nitwe turahangaha muri Amerika Latina na Karayibe, duteze amatwi bino bintu bigomba kubaho vuba kandi tubyumvira mu ijwi rya Kristo nawe anyuze muri marayika message we kandi akatumenyesha ubutumwa bwiza bw'ubwami, ariyo mpanda y'imeruka cyangwa se ijwi rikomeye ry'Imana ariryo ryagombaga kuvuga kuri uyu munsi wa nyuma hakoreshejwe iri ijwi rikomeye ry'Imana. Muri buno butumwa niho twumvira ijwi rya Kristo kandi akaduhishurira bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma. Byaba ihirwe rikomeye cyane kuri njyewe kuba habona ubuhamya uvuga bino bintu byose bigomba kubaho vuba kuri uyu munsi wa nyuma kandi nkabereka no gusozwa kw'ibyamaze gusohora muri buno bwiru bw'ibimenyetso byo mu ijuru cyangwa se byo ku ijuru. Mbashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano namwe abakurikiraniye kuri televiziyo kandi cyampa Imana ikadufasha kandi Imana iduhe umugisha itwemerere gusobanukirwa bino bintu byose ari byo byasezeranijwe ko bizaba kandi ko bizahishurwa bishurirwa abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana bo kuri uyu munsi wa nyuma. Mbashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze mukomeze mugire ijoro risendereye imigisha myinshi ya Yesu Kristo. Reka bundi bushya dukomezanye n'uriya muntu wa undi wanyujije kwa Yohana kugira ngo akomeze muri iri joro muri kino giterane, nyuma yaho asoze iki giterane mu mwanya wagenwe. Icyampa Imana ikabaha umugisha kandi Imana ibarinde mwese. Amen. Amena kandi amen.